niba uri umufana wa Ukraine cyangwa ukaba ari umufana w'Uburusiya amerwe hasi, kuko ubu ikibuga gitangiye kuvugirwamo ikintu cyitwa imirwano. Imirwano iri mu birometero 20 gusa kugera mu mujyi wa Bakhmut. Bamwe mufite aho mubeshyerwa, ndabizi murimo muramba, bamwe nabonye murimo mukomenting amuvuga ngo Abarusiya bari muri Bakhmut, ni mu nkengero z'umujyi wa Bakhmut uturutse mu burasirazuba. Mu majyepfo ntabwo ho hari Abarusiya, ahubwo mu burasirazuba niho baturutse. Rero kugeza ubu baragikiranira mu birometero 20 kugira ngo ube wageze muri uyu mujyi wa Bakhmut. Imihanda umva hari intambara yo mu mijyi iba ikaze cyane. Iyi rero niyo ntambara ubu ngubu bano bagabo barimo. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni Very Frank nk'uko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera mufite inyakira amajwi zanyu hafi aho, kugira ngo tubane muri aya makuru mushyashya. Dukandire kuri subscribe nk'uko mubikora buri munsi. Mpora mbashimira cyane abakanze subscribe, namwe mukiza mwahagera mugahita muhakwamira kabisa mukakanda da subscribe. Imana ibampere umugisha kuko muri abataramo kandi murimo muranyereka urukundo. Nanjye reka nkomeze ngerageze mbashakishiriza amakuru kugira ngo tumenye ibiri kuvugwa hano ku isi, cyane cyane mu bibuga by'imirwano. Niho dukunda kuba twibanda cyane kuko niho haba hari amakuru menshi abantu baba bakeneye. Ndakwirukankanye nkujyanye Bakhmut, niho tugiye kuba turi. Bakhmut imirwano yubuye imwe ikomeye cyane, niho byumve gutyo ngutangire wente pureti yawe cyangwa uzana amarangamutima yawe. Niba uri umufana wa Ukraine cyangwa ukaba ari umufana w'Uburusiya amerwe hasi, kuko ubu ikibuga gitangiye kuvugirwamo ikintu cyitwa imirwano. Imirwano iri mu birometero 20 gusa kugera mu mujyi wa Bakhmut. Bamwe mufite aho mubeshyerwa, ndabizi murimo muramba, bamwe nabonye murimo mukomenting amuvuga ngo Abarusiya bari muri Bakhmut, ni mu nkengero z'umujyi wa Bakhmut uturutse mu burasirazuba. Mu majyepfo ntabwo ho hari Abarusiya, ahubwo mu burasirazuba niho baturutse. Rero kugeza ubu baragikiranira mu birometero 20 kugira ngo ube wageze muri uyu mujyi wa Bakhmut. Imihanda umva hari intambara yo mu mijyi iba ikaze cyane. Iyi rero niyo ntambara ubu ngubu bano bagabo barimo. Ni ukuvuga ngo imijyi igiye yegeranye na Bakhmut niyo irimo iraberamo ikintu cyitwa imirwano. Wari wabonaho ukubita aho ukubita mugenzi wawe umureba neza ukamurasa umureba. Ubu rero iyo mijyi niyo mijyi iri mu nkengero za Bakhmut, niho barimo barakubitanira bimwe bya hatari. Aho umuntu arimo arareba mugenzi we akavuga ati dore nguriya hari, dore nguriya kubita, agahita agashwanyaguza ati oya ngo yihishe inyuma y'inzu kubita inzigwe. Bagakora ibyo, oya arakwipye mukurikiza urusoro rw'isasu. Nuko niko bimeze hano mu nkengero za Bakhmut. Umujyi wa mbere urimo kurwanirwamo cyane ni umujyi witwa Vodiski. Umujyi witwa Vodiski uyu nguyu uri mu nkengero bugufi cyane na Bakhmut. Hariho nanone n'ubundi nk'uko Abarusiya n'Abawigi n'Abagabye ibitero baturutse mu burasirazuba, hari n'undi witwa Poliski. Poliski nawo n'ubundi ijya nawo uri nko mu birometero 30. Aha naho abanya Ukraine barimo barahangana cyane n'Abarusiya, ariko wumve ngo imbunda irabwejagura. Meya wa Bakhmut avuyeyo aravuga ati mu by'ukuri ndimo ndabona yuko intambara noneho iri hafi kugera mu mujyi wa Bakhmut. Arabyemeje ati ikigaragara cyo n'amasasu ari kuvugira mu nkengero zayo muri iyo mijyi iri hakurya mbega mu birometero 20 n'imbunda, turimo turabyumva kandi birimo birabwejagura cyane. Ikigaragara Bakhmut iraza kubigezwemo intambara mu munsi umwe cyangwa mu minsi ibiri, haraba naho hamaze kwinjirwa, kuko ikigaragara cyo nuko imirwano iri hafi cyane na Bakhmut. Ikindi yakomeje avuga ati abaturage twababwiye abari bari muri Bakhmut bari banze guhunga, twababwiye bagerageze bave muri iyi mijyi bageza Kramatorsk cyangwa se ahandi,
kuko ibyo ari byo byose ahangaho rwose harakomerejwe ndetse byanze bikunze ashobora kuba hagiye kuvuka imirwano ikakaye cyane ati muri Bakamuti ho biragaragara ko byanze bikunze imirwano ariho igiye kugera mu mayira yose ayo mu burasirazuba aya ngaya arimo ingabo z'Abarusiya ku buryo abantu bose bageragezaga kwinjira baturutse mu burasirazuba bashaka kujya muri Bakamuti umurusi wa Murusi ntabwo abemerera kuba bashobora gukanda kubacaho barabasubiza inyuma kuko barimo barabona yuko hano hantu hari imirwano kandi waba haje wese ashobora guhura n'ikibazo kimwe gikomeye cyane rero kugeza ubu niyo makuru arimo aravugwa cyane cyane ndetse akomeje gutera ubwoba cyane cyane rwose akomeje gutera abantu ubwoba ku buryo utashobora nawe kubura kumenya yuko byanze bikunze ahangaha hagiye kubera imirwano harumvikana imbunda ziremereye za Himar za SS 400 ku mpande zombi ndetse hakumvikana n'intoya ni mu miji iri mu nkengero za Bakamut turaza gukomeza tugende tuba updatinga aya makuru ya Bakamut uko buza kugenda bucya ndetse nk'uko mubona tuba updatinga yo muri Congo cyangwa yo muri Ukraine n'ahandi byanze bikunze ya Bakamut turaza kuyibandaho dukomeze tuyakurikirane intambwe ku yindi dukomeze turebe ukuntu twayageza aho abataramu bamenye neza neza kuri ground ukuntu bimeze gusa wo gume kuri Paparazzi hanyuma ujye ugerageza unadusheyaringira ayo makuru ku nshuti zawe abantu baba batazi neza aho amakuru y'ukuri abarizwa ni hano kuri Paparazzi nta handi nibajya kubeshyerwa handi ntibaze kuza bambaza ubusa ngo twumvise ngo byagenze gutya wowe niba wumva ushaka kumenya amakuru y'ukuri ahari ni kuri Paparazzi kandi niba wumva ushaka kubeshywa ujye ku yandi makuru ubwo niho uza kubeshyerwa kuri Paparazzi twakubwiye ko hari ukuri ntubyizere turihuse rero reka no gutinda cyane nyirukanke nge no mu yandi makuru kuko amakuru tuba dufite menshi noneho tubanze tunarebe n'ayandi dusimbukireho gatoya hano muri Congo naho tubanze turebe ukuntu bimeze ariko Bakamuti ndaza gukomeza mbakubita ikintu cyitwa amakuru yaho uko byagenda kose abaturage babyo kugira ngo ibiciro bigabanuke aho batanga urugero bakavuga igihugu cy'Ubufaransa mu magambo bakomezaga gukoresha ahangaha bari mu myigaragambyo bakomezaga bavuga bati turambiwe ubuzima nk'ubu ngubu ni gute ububirigi bushobora kuba bukomeza gushyigikira intambara ya Ukraine ndetse bagakomeza banayitangamo inkunga ariko kandi byagera mu gufasha abaturage babo bakaruca bakarumera bati noneho ubu ngubu tugiye kwigaragambya dukubita ukwezi kose mpaka rwose n'ibintu by'abandi bakozi bari mu kazi bari gukora nabo tubabuze umutekano baze dufatikanye kuko iyi ni inshuro igiri ya kane aba bagabo bo mu Bubiligi ndetse n'abakobwa bose n'abana bajya mu mihanda bagatangira kwigaragambya kubera ibibazo by'ibiciro bihanitse cyane aho badatinya kuza bagatangira gutanga ingero ku bindi bihugu bavuga yuko byoko byagabanyije ibiciro bagafasha abaturage babo bati Bubiligi bwo buburiki umuhanda wa Brussels wose wari wabaye umutuku kubera amadarapo n'imyenda yindi n'iyindi myenda itandukanye wabonaga abantu benshi ubona batishimye ndetse bagaragaza akababaro karenze ukwemera kubera ibiciro abakozi ba leta basanzwe bakora hano mu Bubiligi bo rwose barahiye kutazasubira mu kazi mpaka ngo leta igerageje ikabazamurira imishahara yabo tugiye tubona ibihugu byinshi byo mu Burayi byinshi bikomeza kugenda bigigaragambya ejo bundi naberekaga inkuru iri kubereka abaganga bo mu Bwongereza nabo rwose bari gusakuza bavuga yuko barambiwe ubuzima bubi kandi aribo baganga ndetse bita no kubarwayi ndabyibuka mu nkuru nabahaye hari harimo aho ministre w'ubuzima yavuyeyo akaza kubasaba ati nimuve muri bino bintu byo kwigaragambya mujye gutabara abarwaye abaganga barabyanze baravuga bati ntabwo dushobora kujyayo kubera ko nta gaciro mwigeze muha ibyo twabasabye n'ubusabe bwacu bwo kugira ngo mutwongere ku mushahara ndetse ibindi bintu byose byigweho ariko mwatwongereye umushahara kubera ko amafaranga muduha ni make cyane adashobora kuba yadukemurira ibibazo by'imiryango yacu natwe ubwacu
ntabwo ari mu Bubiligi gusa iyi myigaragambyo imaze kuboneka ku migabane myinshi yo mu Burayi. Ibi ngibi bateguye kujya gufatira imvumbo cyangwa gufatira ibihano igihugu cy'u Burusiya. Abazungu hano bari bazi neza yuko nibafatira ibihano simusiga igihugu cy'u Burusiya byanze bikunze kizava muri Ukraine cyirukanka kikabasha kwisubiraho. Ariko umugabo witwa Putin bigaragara ko yari yaramaze gutegurira abaturage be ubuzima bashobora kubamo. Ndashaka kukubwira yenda reka nguhe urugero, niba igihugu urimo ikiro cy'isukari uyu munsi ukigura amafaranga yenda yo amafaranga 700 mu Burusiya, bo ntabwo kigeze kizamuka cyane kiri ku mafaranga 400 cyangwa 3.5. Ugurwa ni urugero rumwe nguhaye. Niba washoboraga kuba wajya kugura umuceri cyangwa se ukajya kugura ibindi byo kurya, ariko mu bintu byose usanga bigenda bigurwa nk'amafaranga nk'igihumbi, mu Burusiya usanga ari nka 500. Ibi byose babishyizeho kugira ngo bagerageze korohereza abaturage ejo cyangwa ejo bundi batazajya mu mihanda bakigumura, ugasanga abazungu bageze ku cyo bifuzaga yuko gishobora kuba, kugira ngo noneho abazungu babe batsinze icy'umutwe. Kugeza ubu ngubu rero ni wakubwira yuko abazungu ariyo gahunda bari bafite yabatabeshye. Ariko kandi nubwo byagenda gute, ntabwo byigeze bigira ikintu na kimwe byahinduye ku gihugu cy'u Burusiya. Niyo mpamvu bo nta n'ikintu biba bibabwiye uretse gusa imyigaragambyo yabaye mu Burusiya mu minsi ishize, n'abayigiyemo bagakubitwa iza kabwana abwo bavugaga yuko bakeneye abasirikare 300,000. Ariko nta bigaragambya yuko ibiciro biri hejuru cyangwa ubuzima bukomeje kubabera bubi, ahubwo biratambuka bikajya mu bindi bihugu by'u Burayi. Niho hava abaturage ukabona barifashe rwose bagiye mu muhanda batangiye kwigaragambya. Rero nibyo ngibyo muri bimwe bikomeje kugariza cyane cyane ibihugu byo mu Burayi kubera izo mpamvu gusa. Ugasanga benshi ariho bahagurukira bagaragaza yuko ibiciro byose byaba iby'ibiribwa ndetse n'iby'amatransporo n'ibindi byose byo bakora mu buzima bakenera mu buzima busanzwe, ugasanga birahanitse cyane, bigatuma aba bazungu bose biyemeza kujya mu mihanda kujya kwigaragambya. Kugeza ubu rero ububiligi nk'abategetsi b'Ububiligi nta kintu baravayo ngo bavuge, nyuma y'uko bangaba bakomeje kwigaragambya bavuga yuko batazava mu mihanda. Abakozi ba leta nabo bakaniye bavuga yuko batazasubira mu kazi nguretse leta igize ikintu ishobora gufasha kuri bino bintu bakomeza gukomentingaho ndetse n'ibyo bavuga bibabangamiye, ngo ariko nibamara kubihinduramo bazasubira mu kazi bisanzwe. Ni iyo myigaragambyo rero ndiho ndakubwira yo mu gihugu kiri mu cyo mu Bubiligi, aho ubona ko yamaze no gufata indi ntera. Kugeza ubu ngubu ubireba yenda ari nk'umunyamahanga arahita agira ubwoba akavuga ati ariko ibintu biri kubera muri kino gihugu ko tubona ari agahomamunwa bizarangira ryari? Ngayo nguko, reka twihute cyane dusimbukire mu yandi makuru. Amakuru tuba dufite nayo nka page z'ibitabo turaza kugerageza turebe ukuntu tubazanira n'andi muba mutabashije kumenya. Ariko nimureke muduha akanya gato tubanze turuhuke iminota nk'ibiri, tugaruke nanone tuhashumike. Uwiteka akomeze aguhezagere.